bane namwe. nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Herodi umutware w'intara ya Galileya yumva iby'ubwamamare bwa Yesu, nuko abwira ibyegera bye ati uriya muntu ni Yohani Batista, niwe wazutse mu bapfuye, nicyo gituma afite ububasha bwo gukora ibitangaza. Koko Herodi yari yarafashe Yohani aramuboha, aramufungisha abitewe na Herodiya umugore w'umuvandimwe we Filipo, kuko Yohani yamubwiraga ati ntibyemewe kumutunga. Herodi asigara ashaka kumwica, ariko agatinya rubanda rwabonaga ko Yohani ari umuhanuzi. Ku munsi wo kwibuka ivuka rya Herodi, umukobwa wa Herodiya abyinira mu ruhame, Herodi aranyurwa. Nibwo arahiriye mu ruhame ko icyo ari bumusabe cyose akimuha. Nuko uwo mukobwa amaze kugirwa inama na nyina aravuga ati ngaho mpera ahangaha ku mbehe umutwe wa Yohani Batista. Umwami niko kubabara, ariko kubera indahiro yagiriye imbere y'abatumirwa be ategeka ko bawumuha. Yohereza ujya gucira Yohani umutwe mu nzu y'imbohe. Umutwe bawuzana ku mbehe, bawuha wa mukobwa, awushyira nyina. Nuko abigishwa ba Yohani baza gutwara umurambo we barawuhamba. Hanyuma bajya kubimenyesha Yesu. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Bakristo bavandimwe, Kristo Yezu nakuzwe. Turashimira Imana iduhaye uyu munsi mukuru wa mutagatifu Inyasi, umunsi wibukwa, ariko noneho by'umwihariko umunsi uhebuje ku bayezuwiti ndetse no ku bandi bifashisha ubutumwa bwa mutagatifu Inyasi. Ese duhereye kuri aya masomo y'uyu munsi, cyane duhereye ku ivanjiri ndetse na ririya somo ritubwira ibya yubile, twabihuza gute n'ubuzima bwa mutagatifu Inyasi? Insanganyamatsiko ngira ngo ngarukeho ni ukureka ibyawe byose ndetse n'ibyago byawe bigahinduka ubutumwa ku bandi. Turn your test into a testimony. Turn your mess into a message. Yohani Batista na Mariya nibo batagatifu bonyine Kiliziya yizihiza, ndetse kizihiza by'umwihariko nshaka kugarukaho ivuka n'urupfu rwabo mu isengesho rikuru rya Kiliziya.
liturujiya. Abandi twizihiza umunsi bapfuyeho cyangwa se bagizweho abatagatifu, ariko Yohani Batisita na Mariya Mutagatifu nibo bonyine twizihiza ivuka n'urupfu rwabo. Yezu Kristo nk'uko mubyumva we arahebuje kuko ni Imana yacu. Mu gihe yavukaga, ababyeyi ba Yohani Batisita bibajije icyo azaba, ariko mu mpera z'ubuzima bwe niho by'umwihariko tubona icyo Yohani Batisita yabaye, kuko ukwemera kwe guhanitse kwamugejeje n'aho apfira ukuri, nk'uko twabyumvise muri iriya somo ry'ivanjiri. Yohani yageze aho avuguruza Herodi wumvaga ko ari umwami ukomeye kandi yakoze amakosa, yafashe umugore wundi. Yohana amubwira ko ibyo bidakorwa. Natwe iyo tuvutse, ababyeyi baba bibaza bati ese tuzaba iki? Herodi yari umunyapolitike ukomeye kurusha Yohani, ariko Yohani yamurushaga indangagaciro. John the Baptist was a moral giant. Niba Herodi yaratinyaga ibitekerezo by'abari bamukikije ndetse n'abandi bantu, Yohani we yavugishije ukuri igihe n'imburagihe. Avuga ijambo ry'Uhoraho kandi akumva ko nta na kimwe kizamuzitira cyangwa se ngo kizamuzige. Agomba kwamamaza ko jambo agiye kuza. Mu buzima bwacu rero natwe dushobora kumera nka Herodi, tukarangwa n'imiyaga myinshi y'ubuzima, tugaterwa ubwoba n'ibigeragezo kenshi twikururira, ntidushishoze nka Herodi, ndetse ngo dushobore no kuba twakwisubiraho igihe tubona ko twakosheje, cyangwa se dushobora no kumera nka Yohani Batisita wari ushinze imizi mu kwemera, akumva ko Nyagasani yamamaza ari umwami uruta Herodi. Ndaza kubigarukaho mvuga kuri Mutagatifu Inyasi. Yabonaga ko Herodi we azarangira, Yohani yifuje gukorera umwami utazarangira, uhoraho iteka. Ibi rero bishoboka iyo twemereye Nyagasani akaduhindura, ndetse akaba yahindura ibyacu bikaba ibaruwa izandikirwa abandi kugira ngo nabo bahinduke. Kuri uyu munsi rero turanabihuza n'ubuzima bwa Mutagatifu Inyasi muri uyu mwaka wa yubile y'imyaka 500 nyuma y'aho Mutagatifu Inyasi ahindukiye. Nk'uko nabivuze mu ntangiriro za misa z'igitambo cya misa, yahindutse mu mwaka w'1521. Ubu rero turizihiza imyaka 500 ahindutse. Kuri uyu munsi mukuru wa Inyasi wa Loyola, iyi vanjiri ni amahire, nayo hari aho ihuriye n'ubuzima bwe. Yohani na Mutagatifu Inyasi wa Loyola ni abakurambere baharaniye yuko ubuzima bwabo bwaba ibaruwa yandikiwe abandi, ndetse n'ibyago bibabayeho bikabera isomo abandi, bikabera abandi ibaruwa. St. Ignatius of Loyola turned his mess into a message. Nagarutse ku buzima bwe mu ntangiriro z'iki gitambo cya misa, uko yavutse ndetse n'amakuzo yaharaniraga akaza kuraswa, bikaza kumuviramo umugisha wo guhinduka. Ariko se muri makeya ni iki twakwigira kuri Mutagatifu Inyasi ngo natwe tube ibaruwa yandikirwa abandi?
hari byinshi umuntu yavuga, nagira ngo ngaruke kuri bine gusa. Nyagasani iyo umwemereye yahindura ubuzima bwawe akabugira ubutumwa. Mutagatifu Inyasi ntabwo yatsinzwe urugamba gusa, ahubwo yatsinzwe biteye isoni. Abafaransa baramurashe, bamurasa akaguru barakamena ku buryo atigeze abasha kongera kugenda neza mu buzima bwe. Ntiyigeze abasha kugenda nk'uko yagendaga mbere, yaracumbagiraga ubuzima bwe bwose. Ndetse batubwira ko yakundaga n'abakobwa cyane, hanyuma abonye baramurashe akaguru, yumva ko na ba bakobwa yakurikiraga batazigera bongera kumureba. Ntabwo ari akaguru gusa kamugaye, ahubwo n'amakuzo yirukiraga yo gushaka gukorera umwami yabonye ko nayo ahita. Abona ko inzozi zose yari afite zo guharanira ikuzo ry'isi naryo rihita, izo nzozi nazo zihita. Aho amaze rero kwakirira urumuri ahindutse, aho yari i Marezi, yakira Yezu Kristu ubwo yasomaga ibitabo by'ubuzima bwe ndetse n'ubuzima bw'abatagatifu, cyane cyane Mutagatifu Dominiko na Mutagatifu Francisco wa Asize. Abona ko hari undi muntu ufite ikuzo ridashira, ari we Yezu Kristu. Yifuza rero kumukurikira n'ubuzima bwe bwose. Ya makuzo y'isi yaharaniraga ayashyira ku ruhande, ashaka uburyo yakurikira ikuzo ry'udashira, ari wa Yezu Kristu. Aha rero abihuje na Yohani Batista. Ndetse nta nubwo yaharaniraga ikuzo gusa, ahubwo yaharaniraga ikuzo rinini ry'Imana, the greater glory of God. Ndetse aho yakundaga kubivuga agira ati, never will I indulge in any or seek self-glory, but only the glory and the greater glory of God. Ikuzo rinini ry'Imana. Twabihuza gute se na benshi mukurikiye muri kino gitambo cya misa? Twarihuza gute n'ubuzima bwacu? Urebye ibyo wanyuzemo byinshi, byiza ndetse n'ibigoranye n'ibibi, ese wahindura gute ibyago cyangwa se ibyo urimo nabyo bikakuviramo umugisha? Mutagatifu Inyasi yararashwe, isasu rimuviramo umugisha. Twebwe nk'Abanyarwanda twanyuze muri byinshi bigoranye, ese ntabwo wabisoma ugashaka uburyo byakuviramo umugisha? Nyuma y'amage twagize hano mu Rwanda, nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi n'ububabare byatuzaniye, nari naravuye muri Kiliziya Gatolika. Nyuma yaho ku ikuzo ndetse n'impuhwe z'Imana iraduhamagara, none turayivuga kuri bose. Tuyibera abasaserdoti. Muri iki gihe twugarijwe ndetse na coronavirusi, yagize ingaruka kuri benshi. Ese ibi byago turimo byo wabibyaza gute umusaruro? How can you turn the mess of coronavirus into a message? Cyane aho turi mu ngo zacu, ku buryo noneho wabasha gushinga imizi mu kwemera nka Yohani Batista na Inyasi. Kuri iyi ngingo ya mbere rero ngira ngo ntabwo abo twizihiza uyu munsi ari abakera, aba bakurambere hari icyo batubwira none. Ihinduka rya Inyasi ryatangiye inzira ndende, na n'ubu kandi iracyakomeza. Ihinduka rye ni nk'umuriro ukongeza indi miriro myinshi, a fire that enkindles other fires. Ubu hari abayezuiti 14,500 bakorera ubutumwa bwa Yezu mu bihugu 110. Bahisemo kwitwa abagendana na Yezu, ntabwo bahisemo kwitwa aba Inyasi, kuko bumvaga ko
nta cyiza nko kuba ugendana na Yezu, le compagnon de Jésus. Ubwo butumwa rero burakomeje ndetse bugaragarira mbere na mbere mu guharanira yuko bereka abandi inzira igana ku Mana, showing the way to God. Bakabikora bigisha, ndetse bigisha atari gusa mu kiliziya ndetse no mu mashuri atandukanye, bakita ku bakene, baharanira ko ukwemera kwakomera kandi kugashimangirwa birenze iby'amarangamutima, kandi bakifuza ko uko kwemera kugeza ku butabera, la foi qui promet la justice. Kandi noneho muri iki gihe turimo bakifuza ko n'ibidukikije byagira ubuzima. Mu Rwanda bari hano i Kigali mu mazu atandukanye, ndetse no mu ishuri ryacu rikuru hano rya Mutagatifu Ignace, mu kigo cya Centre Christus, aho bafasha abantu mu byerekeye ubuzima bwa roho, tukaba i Butare ndetse n'i Cyangugu. Ibyago bya Ignace rero byavuyemo umugisha. Ntabwo ari ku bayezuiti gusa, abene bikira benshi tubona, ababikira b'abene bikira tubona, benshi nabo dusangiye ubutumwa bwa Mutagatifu Ignace. Dufite n'abarayiki benshi nabo dusangiye ubutumwa bwa Mutagatifu Ignace, bikubiye muri wa muryango w'ubuzima bwa Gikristo, la communauté de vie chrétienne. Papa wacu Francisco nawe ni umuyezuiti, ukunda kutugaragariza ko ikintu cya mbere atari we tugomba kureba, ahubwo ari Yezu Kristo. Ibyo rero ndabivuga atari ukurata abayezuiti, ari ukugira ngo dusubize amaso inyuma, natwe turebe ku buryo ibyo twabayemo byaba ibaruwa yazandikirwa abandi. Icya kabiri, Ignace aduhamagarira guhinduka. Ignace w'Iroyora aduhamagarira guhinduka. Uyu mwaka turizihiza imyaka 500 Mutagatifu Ignace ahindutse. Ugihinduka ariko ntabwo ari iby'umuntu umwe gusa, ahubwo ni iby'imiryango yacu, bya sosiyete yacu, ingo zacu, ubukungu bwacu, ndetse n'isi dutuye ikagira ubuzima, the care for the environment. Ibyo byose rero biduhamagarira guhinduka, ariko ibyo ntabwo ari iby'amarangamutima, ni ibintu ugomba ko buri wese agomba kwisuzuma akareba koko ko adagifite inzira yo guhinduka. Nigeze kunyura ahantu hari icyapa kinini, icyo cyapa kikaba cyanditseho ngo, mu magambo manini nagerageje kubyandika hano, cyanditseho ngo hinduka. Hanyuma kuri icyo cyapa cyari ku muhanda, bari bashyizeho n'akanyenyeri. Hanyuma amagambo yari hasi matoya, bari banditseho ngo, niba ubutumwa bwo guhinduka butakureba, ubwihorere wikomereze. Hinduka, niba ubutumwa butakureba, ubwihorere wikomereze. Bavandimwe turi kumwe muri kino gitambo cya misa, ngira ngo uwavuga ko adakeneye guhinduka mu buzima bwa buri munsi yaba ari indyarya. Murabizi ko bumwe mu butumwa bukomeye bwa Mutagatifu Yohani Batista kwari guhamagarira abantu guhinduka, ari nabyo yahamagariye Herodi akabizira. Iyobokamana rya mbere Nyagasani yifuza nirivuye ku mutima, umutima utagira uburyarya, umutima urangwa n'ineza, kandi ugakunda Imana wivuye inyuma. Umutima wanga ikibi, wanga ubusambanyi, wanga uburiganya n'ibindi byose. Guhinduka rero indangagaciro, ndetse no guhinduka no mu mitekerereze, la conversion religieuse, morale et intellectuelle. Ngira ngo aho hose rero hari aho umuntu yaba akeneye guhinduka. Uguhinduka kwa Ignace rero ntabwo ari we wenyine kwagiriye akamaro, ahubwo kwabereye benshi ingabire isangizwa benshi muri kiliziya, ndetse no muri ya myitozo ya roho asangiza benshi bakora umwiherero buri mwaka.
none se ngarutse kuri ya nsanganyamatsiko, wowe guhinduka kwawe kwabera abandi gute ubutumwa? Dusabe guhinduka kugira ngo tubone byose ko ari bishya muri Kristo Yezu. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka wa yubile w'abayezuwiti, to see all things new in Christ. Icya gatatu, ubuzima bwa Mutagatifu Inyasi buduhamagarira gusaba ingabire y'ubushishozi, l'esprit de discernement. Kimwe mu byo Herodi yabuze muri iriya vanjiri twumvise ni ugushishoza ndetse no kugisha inama umutimanama we ngo yumve ko yemeye agiye gukora ibidakorwa, abireke, areke gukora ishyano. Natwe hari byinshi biturangaza bishobora kudutwara mu mpande zose, ariko niba tudashishoje ngo tubaze Nyagasani ko ibyo tugiye gukora niba ari ibimuhesha ikuzo, aho tuba dukeneye ingabire y'ubushishozi. Hari byinshi bishashagirana, ariko byose ntabwo ari zahabu. Kumenya guhitamo by'ukuri rero ni uguhitamo Imana, kandi uhisemo Imana atanga ubuzima, ntavanaho ubuzima. Guhitamo by'ukuri ni uguhitamo Imana, kandi uhisemo Imana agira ubwigenge mu mutima, la liberté intérieure. Icyo nacyo ni ikindi twigira kuri Mutagatifu Inyasi, ndetse akabona ko byose byaremewe guhesha ikuzo Imana, ibindi byose ni inzira idufasha kugera kuri rya kuzo ry'Imana. Dusabe rero iyo ngabire y'ubushishozi, l'esprit de discernement, iranga abagendana na Yezu. Icya kane kandi nsoza, mu ivanjiri twumvise batubwiye Yohani kandi ko yohereje abigishwa be. Muzi ko Yohani ari we wohereza abigishwa ngo bajye abigishwa be ngo bajye kureba Yezu. Hanyuma bahuye na Yezu arababwira ati, murashaka iki? Mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa mbere. Iyi ivanjiri ya Yohani igiye kurangira, muzi ko Yezu yongera guhura n'undi mwigishwa Maria Madalena, wari waje kumureba, aje kumva ye. Hanyuma aho bahuriye, Yezu ntabwo yamubajije ngo urashaka iki, ahubwo yaramubwiye ati, urashaka nde? Aha ngaha ndibaza ko twabona ikinyuranye. Mu buzima dushobora kwiruka muri byinshi, we may seek many things, ariko ikizatumara inyota ni uko tumenya uwo dushaka, ntabwo ari ibyo dushaka. Ni ugushaka umwana w'Imana wigize umuntu, Yezu, kandi umufite nk'uko korali Reviva ijya ibiririmba, ni Yezu ni byose kuba mufite. Turenge rero ndashaka iki, tumenye ndashaka nde, Yezu. Uwo ni wo Mutagatifu Inyasi yaharaniye, yifuza kumumenyesha abandi, kandi abikora adashaka noneho ikuzo rye, ashaka ikuzo rinini ry'Imana. To do everything for the greater glory of God. Bakristo bavandimwe rero, hari byinshi twakwigira kuri Mutagatifu Inyasi. Dusabe ingabire yo kumenya gukurikira umwami uzahoraho. Dusabe urubyiruko rwinshi ngo narwo ruze rukurikire umwami uzahoraho. Turabatumiye ngo bazaze baba abayezuwiti. Duhindure ibyacu bibe ubutumwa bubereye abandi. Turn your mess into a message. Dushaka iteka igihe ukuza Imana kandi ikuzo rinini. Dusabe gukunda Kiliziya no kuyikorera hose no muri bose. Uhoraho nabaho umugisha, Uhoraho nabiteho, Uhoraho waduhaye umukurambere Inyasi, nabaho umugisha kandi abarinde.